ndabizi ko hari abantu beza bagihari ku isi haracyari abantu beza nicyo binyereka ko hari uziko kuko ari ingohe uri kuvuga bidakunda we makeup y'uyu munsi iri very simple iri simple cyane bikabije ku buryo ndi kumva bineye isoni iri simple pe ego komani wajya mu sinema kiye shyiraho agatiro se ako ku maso sinahamakiye ku maso reka tuhashire bronzer reba difference iyi ni bronzer iyi ngiyi ni setting powder yo rero nyishyira aha ngaha ku dutama udutama ye uburyo nigize udutama n'iri tama nkoresha brush imwe muri mu mapudre yose rero mitangira hano nkakuraho iyo imwe kuko bidasa nkahita nshiraho indi iyi isanzwe nyisiga ahangaha nabibonye ko uyu munsi ntabwo nakoze makeup nyine yinoze yo kwirya cyane nakoze isanzwe noneho hari ikintu kiri kubura muri kukibona ikintu kiri kubura nakibonye ari kubura ku maso hambaye ubusa burundu fata ka brush nkakoza muri ya bronzer nanone nashyira ku maso ntabwo nyine nshyira bronzer ku maso kugira ngo hadakomeza hasa nk'ahambaye ubusa tu ubwo aba ari wa munsi nashaka gukoresha za eyeshadows if you know you know noneho kanshireho n'agati iyi ni ukunguku umuntu yimakiya agenda ateranya kiro yanjye irihe ngiyi agatiro k'umukara iyo ngejejemo hano hagati gutya ntabwo nyine hagati mpita ndekera yuse nyine ni serine mekapu ubeshye se ntabwo nuzuzeho kino kinini ngo nyuzuze hano hose sinzi ukuntu nabikubwira noneho reka dukorere kuriya ubundi so oh wow eka kantu ntabwo nshobora kukibagirwa mu buzima bwanjye highlight guhayilayitinga nyine highlight uyishyira ahantu nyine nawe wumva ushaka ko abantu babona kurusha ahandi urumva tubyite gutyo kugira ngo bitaducanga urabona zifite amabara atandukanye nshyiramo iyo nshaka bitewe na vibes akenshi nkunda gukoresha iyi yenda gusa nk'umuhondo duhera ahangaha akabonye akantu nyine kagira ngo bimwe kagahita gapopinga ariko ntushireho cyinshi kuko makeup is about makeup iri about kugira nyine kubacanga ntabwo ari ngombwa gushyiraho ibintu byinshi
makeup ubundi ntago ari yo guhisha ikintu cyacyo cyose ni yo ku highlighting nyine beauty yawe iri natural cyo everyone has a beauty nimundebe ngo mvuge ngo he ngubwo rero ngo uri kwiyemera ngo ufite beauty nawe udafite beauty ubona ko ari sari beautiful muri way wenyine uko buri wese ari beautiful uko nyine bitewe n'uko wowe wiyumva kandi nawe uzabikundira buri wese ari beautiful ushaka nanjye ndi beautiful birakureba niba wumva utari beautiful icya mbere ni ukubyishyiramo urumva so nahisemo guhayiratinga hano na niho njya mpayiratinga ndetse ngira ngo urabibona difference ngira ngo uhite uyibona sibyo noneho handi njya mpayiratinga sometimes ni hano ntabwo si cyane umva buri mukobwa wese akeneye highlighter pe ni ukuri njyewe nicyo mbashije kubona ugende muri ahantu usanzwe uguriya makeup ubabwire ko ushaka highlighter ni akantu gasa na ka makeup nyine abantu badapfa kwitaho kandi ewana niyo waba utisize ibintu byinshi ariko ugashaho highlight do noneho ahandi nkunda guhayirayitinga ni aha munsi y'ingohe ntuzakoreshe highlight ntuzayikoreshe eyeshadow nazo ndazifite nubwo zamenetse uri kuzibona zaramenetse izi ngizi aka nkakoresha nka miruwari mfite n'izindi nyine kugira umwana niko bimera urumva arabimena byose dore you need highlight ntabwo ari eyeshadow njya mbibona iyo washizeho eyeshadow mpita mbibona sibyo rero ushaka highlight uvuye mu bintu byo gukoresha eyeshadow nka highlight ok ahubwo kera ikintu twitaga mascara cyari iki iyi ni yo mascara yo ku maso usokoza ingohe nyine ariko zizamo n'akantu k'umukara nyine ni nko kuzitera kanta iyo nsoje makeup yanjye nashizeho n'akarabero so niyo makeup yanjye uyu munsi iyo nyisoje rero mpita nkoresha iyi ni spray yo kugira ngo irasitinge igihe kinini nimurebe uburyo isa ni ukubera ama makeup murabizi ko makeup ziba zisa nabi rero nayo igera bigasa na ni setting spray uyitera gutya imara iki ituma makeup yawe itaba nk'ifu urumva hari umuntu wisiga fondote cyangwa se kubera ko washizeho fondote ukabona ko umuntu yise ukagira ngo washize isura yawe mu ifunguro urumva rero ihita ibigira nk'aho ihita ibihuza nyine ukabona ni nk'umubiri wawe ukagira ngo ni nk'umubiri wawe nyine ariko usa neza noneho ikindi ituma imara umunsi wose setting spray shamva no mu Rwanda zirahari hantu hose narayiguraga ahantu hose bacuruza ibintu bya makeup baba bazifite nyine ituma makeup yawe itagaragara nk'ifu
kandi ikamara n'igihe kinini. Yeah, iyi niyo makeup nabashije gukura muri bya bintu byose nakoze, ntago ipika ngira ngo byakagombye kuba ari ntuze na goal kuba ukugira aka makeup nyine kari simple ushobora kwikorera igihe cyose ushatse kuva mu rugo ukagi. Kandi rwose umva ndabakunda, sinari nzi ko umuntu ashobora kunkunda atarambona, ni noneho byo birandenga kunkunda utarambona isura ku yindi, utarambona mu buzima busanzwe, ukanyandikira muri comment ndagukunda Celine biranshimisha cyane, noneho birenze sibyo. Numve ko mbakunda famille yo kuri YouTube, ndabakunda cyane, ndabakunda, Imana ibahe umugisha, kandi mbifurize ibyiza byinshi, ibyiza wenda nanjye ntafite ndabibifuriza, yego nanjye ndabishaka wenda amafaranga turayashaka, ariko nawe ndayakwifuriza, ndashaka ndakwifuriza ibyiza bituruka ku Mana, murabizi ko Imana idukunda kandi idufitiye byinshi byiza, ndashaka ngo nawe bizakugereho, nanjye bingeraho, twese tubisangire, dusangire umugisha, kandi kugira umutima wo kumva ngo kugira umutima wo gukunda umuntu noneho utazi ngiye birandenga, kandi samblage ntabwo ari ukubeshya, ngiye bituma ntekereza cyane ko hakiri abantu beza, sibyo, haracyari abantu beza out there. So iyo mbonye nka message y'umuntu ubwira ngo wenda kangira ngo ndagukunda ngo Celine ndagukunda birandenga, nubwo mutari mwambona ndabizi ko hari abantu beza bagihari ku isi, haracyari abantu beza, nicyo binyereka ko hari abantu nyine bagifite umutima mwiza, sibyo, kandi ndabifuriza ibyiza, Imana ibahe umugisha.